umuntu ukora ibyaha ni wa satani siko birivuga se niko bivuga ngicyatumye Kristo yerekanwa mu ryo ngamare imirimo y'umwijimo niba mbwira umuntu rero ufite ubwoba mbugura ukingo niba udatinya kwiba tutinye kubeshya ko uri umunyamanyanga urimo rona wigira umuntu rero wigira shasha ngo uri umuntu gutinya ngo ndikristo uri umukozi wese uramutinya mwiki kubera iki abantu babyumve neza nshobora kuvuga nti urukingo barunteye nakubwiye ko ntazi birurimo bibe by'ibibi cyangwa byiza ntibindebe ora runteye ahubwo niba rushyire murebe mbikise nkubwiye ko niba ry'icyica ntacyo kizabatwa intara zaramuritse kubera iki yanze kwiyanduza agambirira kudacumura bazana babandi rero bariye byose ngo zabasamiye mu kirere ku bwanjye ibyo mvuze mbivuze ku giti cyanjye ntacyo rumbwiye n'ibirimo ntacyo bimbwiye kuko ntibikora njyewe ibyo wantega mu nzira ntibikora ibyo wanyohereza mu kirere ntibikora kandi si ubwambere imana ibigenza ityo imana ifite uburambe bwo kurinda abazagakiza abakristo bafite ubwo kereka niba atari bo igituma abantu bafite ubwoba ni umubano wabo n'imana urimo akabazo kuko umuririmbyi yari mu mwuka aravuga ngo umwami wese nkunda ndamahoro kubwo imbabazi nyinshi ndamahoro ngo naho ndiho naho napfa nsa nkurwa n'uwiteka ese ubundi bashaka kubera iki intumwa mu isi barahamara iki ubundi twanatashye turakora iki naho ubundi se bizarangira bite aya wowe uteze amatwi wumva buriya nkubwire iyo abantu bari mu bubyutse baravuga ngo iyo ngira amababa nk'abamarayika mpagurutse nkajyayo ubu bwoba n'ubwerekana ko bakunze isi tubifuriza ibihe byiza abakunzi bacu bakunzi ba nkunda gospel uyu munsi turaganira na pasiteri mwamubonye turi kumwe na pasiteri Emmanuel Uwambaje tugiye kuganira ku bihe turi mu bihe bitoroshye bya covid-19 isi navuga muri rusange ko ihangayikishijwe nabyo yewe n'abanyetorero kuko abanyetorero bo birabahangayitse ko insengero ntizifunguye yaba abakristo yaba abayobozi b'abakristo gutyo ntibiba byoroshye pasite muraho neza muraho yego uyu munsi nari mvuze ko turi buze kuganira kuri ibyo ngibyo ariko mbere yuko tubiganira no gutanga ikaze turagira ngo tubasabe mudufashe gusenga tubashime imana nyakubahwa mana yacu ntushyirwe hejuru kubwo izina ryawe rikuru risoma amazina yose kandi ngushimire ko uhereye kera kubasaba kwiringira bahoraga mu mahoro dukwiringiye twifuza undi murengezi turi mu mwanya rero gutekereza uko twakwifata mu gihe nk'iki mana ubane natwe muri kino kiganiro nk'uko imana tuyobore kandi ufashe n'abumva bose ubutumwa bwiza mu gihe nk'iki kugira ngo bakomerere mu byo bizeye urakoze imana mu izina rya Yesu Kristo amen amen yes murakoze cyane pasiteri turaza kuganira ku ntego ivuga kuki abakristo bahora n'ubwoba bw'ibihe aho badafite ibyiringiro mu gakiza ibyiringiro muri kristo pasiteri ndahera kuri ibihe murabibona mute nk'amwe abasenga abakozi b'imana yewe ubwo muranabihuza bamwe baravuga ati tugeze muri bya bihe antikristo ari gukora namwe niko mubibona ibihe murabibona mute amagambo make murakoze cyane ikigaragara cyo turi ku mperuka y'ibihe ariko navuga ko ubundi ibihe hari ikibazo Yesu bamubajije muri Matayo 24 bamubajije ibibazo bitatu bari yari agiye i Yerusalemu bamwereka imyubakire y'urusengero rw'i Yerusalemu noneho baramubwira bati wabonye imyubakire y'urusengero rw'i Yerusalemu 24 muri Matayo arahanura Yesu ni umuhanuzi atavuga ngo ndababwira ukuri yuko urusengero mwanyeretse nta buye rizasigara rigeretse ku rindi ubwo bivuze ko ari ugusenyuka kwarwo na fondasiyo yarwo igasenyuka ngo biherereye rero bamubaza bati cya gisubizo watanze ibyo bizaba ryari ubu ni ugusenyuka k'urusengero ibyo bizaba ryari mu mwiherero cya kabiri bamubaza bati tubwire uzagaruka gutwara itorero gihe ki icya gatatu isi izashyira ryari buriya Matayo 24 ibibazo Yesu yabajijwe nibyo biri hari igisanyuka ryose rw'i Yerusalemu n'ugutatana kw'abayuda harimo ibyo kugaruka kwe n'ibyo kurangira ku isi ibyo bintu bitatu rero Yesu yahanuye hari kimwe cyarabaye urusengero rw'Yerusalemu rwarasenyutse mu myaka 40 nyuma yaho Yesu abivugiye abayuda baratatana
uno kugaruka kwabo byabaye ibintu birebire sinsha namateka maremare cyo cyarasohoye nibijyanye nabyo hanuze bwa kabiri rero yavuze nibibingezo byo kuza kwe nibutse ko abantu turi kumwe kuza kwa Yesu ntibirangiza isi isiracyariho isi nk'umubumbe irahari ahubwo gahunda dufite yavuwa nubukwe dufite bwa Kristo nitorero ntabwo ritsi giye gushira kuko abantu bitekereza isirahari ahubwo ikintu kidahari nitorero rigiye kugenda kugira ngo itorero rigende rero yavuze ibimenyetso bibanziriza kuza kwitorero yavuze byinshi ariko yavuze ko hazaba inzara hakaba intambara ubwo bavuze yavuze inzara inzara n'intambara nibwo ku rwego rw'isi kuko nubwego rw'isi ni ibintu binini ntagarakantu gato kuko inzara zamye zibaho na kuva kera ariko iyo bavuze inzara y'ubuhanuzi n'inzara umuntu wese amenye iyo bavuze intambara ni ya yindi ya mbere y'isi ni ya kabiri iyo bavuze indwara ni indwara mu rwego rw'isi nk'iyi covid n'ubwa mbere ibaye ku isi yego uzabaza amateka uzasome uzasanga haragiye abahi indwara ziba mu gace kamwe ariko ahandi ari hazima iyi niyo ndwara ya mbere ibaye ku isi yabaho ikwirisi yose ariko twavuga ko hari isi za mbere zabagaho hari isi hejuru utayo bwa Sahara na hejuru mu zimwe za Mediterane n'uburasirazuba bwo hagati n'uburayi hagiyegeze habisi ya mbere Amerika itarabaho ihari cyangwa itazwi na Afrika munsi y'ubutayu bwa Sahara itazwi ariko no ubu ngubu isi yose yamaze kwegerana kubera itumanaho amakuru yose ushobora kuyamenya niyo ndwara ya mbere ihuje abantu yarangize gahera mu bihugu biteye imbere mu kuvura no mu buhanga ikabananisha ikabasuzugura ikaba itagira umuti kandi imiti soko itagikorwa ikananirana ku buryo ari virusi basaba gukwikinga gusa nuko yikingira ariko nta mutu hari ibyo bivuze rero ko ni kimwe bimenyetso byerekana kuza kwa Yesu ikindi ivuga butumwa ari kwira ku isi yose murabona ko insengero zitari gukora ariko murabona ko ubutumwa abantu bwumvira mu gitanda bwumva kuri radio ukaba washaka inyigisho zose ushaka gusanga iwawe ibi na byose bihanuye bitari byaba ku butumwa buzabwirwa amahanga yose ariko ibyo byose bikaba byerekana intege nke z'abakristo koga batanu b'abapfapfa basinzira mu gihe satinze turi mu gihe abapfapfa basinzira kuko hazaba hariho ubuhanuzi bw'ibinyoma bwaraje abigisha b'ibinyoma babayeho abakora imyuso n'ibitangaza babeshyira Kristo ariho batumye turi mu gihe cyo kwitegura kuza kwa Yesu bwa kabiri gutwara itorero ibimyeso turimo nibyo natwara itorero rero nta kisiza birangiye ahubwo nari zamura mu kirere iza bigifite indi myaka hari imyaka igihumbi izamara Kristo wari umuyobozi wayo n'indi myaka bibiliya yitirindwi itorero izamarana na Kristo imyaka irindwi umwiteguro turiho rero uyu munsi ni ubukwe ubukwe buhari bw'itorero na Kristo ubwo bukwe nibwo abantu bitiranya ukagira ngo wenda ni ikibazo kigiye kuba ubukwe kuba bwa pasteur nicyo nshaka ko mudusobanurira kuko hari abantu bumva ngo turi mu bihe bya nyuma mwarabyumvise harimo n'abavuga ibya antikristo hari n'abavuga iby'urukingo mujya mubyumva wenda nubwo tutabigarukaho cyane ariko aba ati mu rukingo niho ruzingiye kandi uko biri bigaragaza hari ukuntu bizabera nk'ibisikana gukora kwa antikristo kumugaragaro kuzabisikana ni itorero ndagira ngo umusobanurire abakristo kenshi bagwa mu rujijo iyo bumvise ibyo bintu ko bati muhanuzi arantu ino naravuze yuko itorero cyangwa se ibyago bikomeye bishe ese ubundi ibyago bizabura kuza mu isi nubwo igihe cyose itorero ryari cyangwa nubwo ryaba ryagiye murakoze cyane muri ibyo yaravuze ngo ntihazabura intambara ntago amahoro azahoraho kereka Yesu atsembyeho urupfu n'ibyaha mu yandi magambo iyo bavuga anti kristo no kuvuga mu magambo abiri hari kristo hakaba na anti wigeze wumva ibyo bita antisimetri anti uhakana kinyuranyo cya kristo unyuranya nawe utamwemera uhakana ndashaka kugira abo turi kuri bose ko anti kristo amaze imyaka ingana yo kristo yavuzweho kuva Yesu avuka burya wa mwuka wa Herode kwica uruhinja yari anti kristo wose wese anti urwanya kristo yego urwanya mesiya abayuda nuko bamwishe ko arugira ngo bazimanganye ibimenyetso umwuka wo gusebanganya kuzuka kwe niwo itorero rikiza wa mwuka waragiye ukajya ufunga intumwa no gushaka kurimaraho ndetse umuko urakurikirana itorero kugeza ubwo myaka 300 ya mbere ibanza wabaye nkaho
umwuka wa Kristo usa nkaho mara ubukirisito idagenda rijya mu nda y'ahantu niba mu butayu niba imara mw'imyaka imara nk'imyaka igihumbi itoro nta wuzi ryagiye ariko nyuma ejo bundi muri 6e siècle ejo bundi mu cyamagara 6 nibwo ubu hahungiye ugaruka bibiri y'abantu barisoma ubyutse buraza ejo bundi barahonoka bavayo birazamuka bigera mu bubyutse bigera ejo bundi mu 1900 ejo bundi muri Amerika aho ubyutse bwaje kwa Kristo yose ariko bishaka kuvuga ko itorero rikiri mu isi Yesu yavuze ijambo ryiza nakunze banaryumve abarokore ni declaration ikomeye ya ingenieur entrepreneur rwiyemeza mirimo yitwa Kristo yaravuze muri Matayo 16 murongo waho 17 ngo kandi nzubaka itorero ryanjye kuri urwo rufatiro kuri Kristo itorero ryubatse kuri Kristo amarembo y'ikuzimu ntago azabasha kurinyeganyeza ni ukuvuga ngo uri gihari rero ntago ryarangira icyaza cyose uko cyaba kitwa ari cyari kubukwe burangiye ariko ubukwe butari bwa bitorero rikirinu rirarinzwe Imana ifite uburambe mu kurinda abantu bayiringira mu yandi magambo ya Antikristo Paul yaravuze ngo n'uyu munsi amayobora y'ubugome arahari ariko uyabuza uyabuza n'indi uyabuza gukora ko ibaze ikintu gihari kakidakora ku mugaragaro n'eglise ndese saya itorero igihari rero ntabwo Antikristo aje none amaze imyaka akora ahubwo ikibuza ikimubuza nuko itorero gihari itorero hari ariko arahari bimwe rero turi kubona ni imyiteguro ye kuko Antikristo n'umwuka wa Satani azi ko igihe cye kiri kurangira cyo gukora niyo mpamvu rero yiteguye gukora ibishoboka byose kugira ngo niba bishoboka agende amareho umukumbi ariko itorero ririho kandi intore niba bishoboka intore ariko ndashaka kuvuga ko Antikristo arakora inama yoberana y'ubugome Paul yavuze mu kinyejana cya mbere muri uyu munsi hashize imyaka 1900 Paul avuze ko yoberana hari nta gishya gihari ahubwo igishya gihari nuko tubimenyeye rimwe kandi byihuta hari ikoranabuhanga itangazamakuru kuba byihuta nuko uvuga rero ngo Satani arakora ariko itorero ryo rirahari kuba rihari rero ntabwo ashobora kurirangiza ararwana ariko ntanesha impamvu biri duhubasha uvuga ngo umugore Satani azabahunga nako turarwana nawe tukamushobora tukamwirukankana bigashoboka nankaswe Kristo uri mu itorero n'umwuka w'Imana uri mu isi kavuga rero ngo amayo ni ugome arahari ariko ntabwo itorero ryashiraho kuki uvuze rero kijyanye n'ubwoba bw'abakristo amakuru ni menshi ariko reka nsome ijambo ry'Imana mbahe mbabwira icyo birivuga ndajya muri Yeremiya haravuga ngo umuntu wiringira Imana uku niko Uwiteka avuga ati niko Uwiteka ari kuvuga havumwe umuntu wiringira undi muntu akishima amaboko ye mu mutima akimura ntago ari ukwimura Imana ntago bayimura aga Imana irima akimura ntago ari ukwimura ntago ari ngo akimura Uwiteka oya akima akimura Imana ikima akayimura yego uwo muntu rero uko ameze azahwana ni azaba azameze nk'igiti cy'inkokore uwo muntu wimuye Uwiteka wamwimuye yego amuvanye ku ngoma ye Uwiteka atakibereye umwami ngamere nk'igiti cyo mu butayu avuga kandi keza icyiza ni cyiza tazakibona aho gazatura ku gasi ko mu butayu mu gihugu cy'ubukuna kidatuwemo hahirwa uwizera Uwiteka Uwiteka amuhindukira ibyiringiro buriya ngiyeyo ndebe ukuntu abantu bitwara Imana ntibazi ikiri cyo kuri bo ndavuga aba ba umugeni wa Kristo torero kuko Bibiliya iravuga ngo kuko imisozi gose Yerusalemu niko Uwiteka agusa abantu uhereye none kageze iteka uhereye ne byari icyo gihe kugeza iteka iryo teka riri muri uyu munsi abantu bari muri COVID iryo teka Imana ryo kurinda abantu bayiringira ni ukuva icyo gihe kugeza none wa muri byavuze ngo imisozi itarabaho uruko wahoze akavakana nakunze bavuga ngo kera bakwiringiraga bari mu mahoro tugufite twifuza undi murengezi iki ubwoba ni ugutandukana n'Imana ubundi iyo wumva ufite ubwoba ikibazo soko Imana yagize intege nkeya soko Imana ifite ikibazo yagize ikibazo cyagize wowe uyiringira ahantu bahumve neza iyo abisere bamwumvaga bavuye ku Mana bagira ubwoba bakajya kureba ibyirwamana bakajya muri Egiputa bakayivaho atari Imana yagize intege nke Imana niyo kurinda abayiringira aho abantu bo bayikuyeho icyizere ariko Imana izi kurinda abayiringira
muri njye wabuze nguherekera kose uruko wahoze abakuringiraga bahoraga mu mahoro tugufite twifuza undi murengezi none ikibazo ufite ni kihe hanyuma rero ngiye kwita cyanjye mfite abantu bagiye bambaza benshi bakambaza ati rwose tusobanurire utubwire ibi bintu biri kubaho batinya ingingo ibintu by'ingingo ngo birimo ngo ngutwuma ngo tuma bagukurikirana aho uri hose ngo birimo imiti n'ibiki ngiye nabwiye abo bantu abone abo mu gikari mu gifaransa bango sipozo twemeze ko birimo ngiye kanemere ko birimo kamanze nemere ko arimo wenda ibyo byo nyibyo batinya niva ngo sipozo nukuvuga ngo biramutse birimo urumva si ntitubize bishobora kuba birimo cyangwa bitarimo ngiye kuri nge mu Faransa bavuze ngo peu importe ntacyo bimbwiye uzi impamvu ndi protege mfite urukingo rumaze igihe rukorara muri nge nta kintu kimfata wabikuye he 13 muri Mariko 13 baravuga ngo dore ibimenyetso bizagumana n'abizera ngibi basavuga mu ndimi nshya kandi umunsi zacyavugwa bazirukana abadayimoni niyo munsi baracyagenda abadayimoni baracyagenda ibimenyetso bizagumana bizera bazirukana abadayimoni niyo munsi baracyagenda indi mishya ziracyavugwa akanwa kavuze ibyo ni Yesu wabivuze agiye kujya mu ijuru aravuga ngo bazarambura ibiganza ku barwayi bazakira n'ubu uyu munsi baracyakira aravuga ngo niba arya ikintu cyica ntacyo takiza abatwara aravuga ngo bazakara inzoka na sikorupiyo tuvuge rero ko kuri ikintu cyica n'ikinjira mu mubiri wabo nicyo bashatse kuvuga nihagira ikintu cy'uburozi kinyuranyije n'uko bagomba kubaho kubera abo bari bo amaraso ya Kristo asanzwe amaze igihe akora niba umunsi aracyari maze imigorogo haracyafite agaciro tujya muri Egiputa mana bwa Israheli ngo ngiye kubabwira akantu ejo muri imbuza zaca hano nimo mbwira abantu bavuga ngo ari ngo bamarika niba ari ibintu bigiye kurimbura abantu uzi ko mbarika imana yavuze ngo hazaca muri imbuzi ariko mwebwe abanjye tuziranye ubwo ni itorero cyangwa umwana wa Kristo hari akantu mbisabira koroshye umwana w'intama mu mubagi mu murye musiga amaraso ku muryango ngo mari kurimbura nahagera ntareba nk'imbere arakomeza abantu bari bategereza ibarimbura ubwo umuntu urindira ibimurimbura nuko nta maraso rwose ngo sinamurenganya niba koko marayika we ntagahire bibinda reba amaraso amaraso ya Kristo andiho tarushinge wantera gurutyo ntwara nubundi duca oya haramana y'ubugambanyi adukorerwaho abantu bagategura kugira nabi imana ikabireguya hari imitego ya satani twa imana yambye turindi hori turinda ntago ijye kubyiga imana ifite uburambe tujye kwa Rahabu Rahabu yarabwiwe ati uyu mujyi wa Yeriko ugiye kugwa aravuga ati ni iki mwamarira ko nabagireho umugisha bamubwiye akantu koroshye agatambaro ko kwidirishya babwira abantu bose ati mubona agatambaro ko kwidirishya ko kwa Rahabu muzitambukira none ni gute abantu bavuga ko amaraso ya Kristo bariho bakabatinya ikintu ngo cyaza uzi ko amaraso ya Kristo kubizera ariko si ku bantu bose ibimenyetso bizagumana n'abizera nuko ntacyo uburozi buzabatwara uburozi naburya cyangwa babuntera cyangwa naburenga cyangwa babinyoherereza ntibikora kuko mfite ikimenyetso cy'amaraso ya Kristo kuri ngewe kaba nabwira abantu rero iki ngiki kandi ko muri ni rekomandasiyo ni iki ngiki aho kugira ngo batinye urukingo ntibatinye icyaha nta kindi ni umuntu kandi ukora ibyaha we iyo kujya kwiriga abesha ngo ari ngo ni Kristo ngo agiye kuza n'undi n'ubundi uri umukozi we umuntu ukora icyaha uwo ni umukozi wa Kristo kuko biravuga ngo ukora icyaha uhereye imbere na mbere umuntu ukora ibyaha ni uwa Satani siko birivuga se ngo icyatumye Kristo yerekanwa uburyo ngo amare imirimo y'umwijima niba mbwira umuntu rero ufite ubwoba mbuga urukingo niba udatinya kwiba tutinye kubeshya ko uri umunyamanyanga urimo rero nawe wigira umuntu rero wigira shashya ngo uri umuntu gutinya ngo ndi Kristo uri umukozi wose uramutinya mwiki kubera iki abantu babyumve neza tujye baburoni tujye kwa Danieli Danieli hari amahitamo Danieli atagize urayazi kujye baburoni ntiyijyanye igihe cyaraje kimujyanayo kuko urukingo rwavuga ngo abantu bose ntibaziyarya ntibazangwa badakingiye kandi ibintu abantu bitatesha ubundi so bagiye kubyara kwa muganga ishinge babatera babanza kurusengera ukamenya ibiri mu miti bagutera kwa muganga serume bagushyiramo ubanza kumenya uwayikoze muravugana
ntibe yavuye mu ijuru abayikora ntuza aho baturuka none rero haje amakuru kugize ubwoba kansubiremo Daniel Bawurone ntiyahisemo kujyayo ariko ageze aho ikintu yahisemo kwitwara umva ikintu yahisemo yavuze ngo agambirira kutiyanduza uzi inyungu urimo ndimo mbwira abantu bose banyumva umuntu wese uteza amatwi ino kiganiro wagambiriye kutiyanduza kutanze ubugingo bwe intare ntabwo zizamurya intare n'urushingi njye ufata urukingo wari gutinya duhindura intare iba buruni intare bashonjesheje yagenewe kurya danyeri danyeri ariko yari agambiriye kutiyanduza intare ziracyaryana ziracyahari kandi zifite amahane kandi zirasonje turebe rero ko ziza kumurya danyeri bamutayemo ngo ariko bamushatseho icyaha barakibura bagishatse mu kazi akora ngo basanga ntacyo ngo keretse kubaha imana gusa ndimo mbwira abantu bose bateze amatwi ino kiganiro niba mu kazi kawe ntacyaha ugira warabashije kukirinda kuko hari ibyo wakwirinda hari ibyo wanesha niba waranesheje icyaha mu buzima bwawe ku buryo wagushatseho icyaha batakibona ntacyo urukingo ruzagutwara niyo rwawe rurimo ibintu bibi uretse ko ntazi ko binarimo kuko n'imiti nanyweye njya kugura muri farumasi sinzi ibirimo kandi ntacyo bintwaye hanyuma rero reka nsoze mvuga ngo Daniyeli barazimushyira intare nzifata nk'ikintu kibi ntabwo zagomba kumugirira neza ntabwo zari intare zishinzwe kumugirira neza ubyumve neza azigezemo zizamurya zitamuriye umwami aravuga ati intare zabaye iki ko zimaze iminsi zitarya Daniyeli avamo bamubaje ikibazo nshaka ko abantu bibaza bango imana yawe ukorera iteka yabashije kukurinda reka mbaza abantu bakorera imana imana yanyu mujya muvuga imana muririmbira ibasha kubarinda urukingo rurimo ibintu bibi niba binarimo imufite imana ibasha ifite Daniyeli yavuze ijambo iravuze ati tandinda irati ingingo zimurengera abantu bafite iriho ingingo ibarengera yihe uretse gutinya no kwirukanga kubesha nimubireka kwiba ntimubireke ibyaha murabikora none muri mvuga ngo urukingo rubateye ubwoba murabeshya ngiye mbona kubesha guteka ibitwe rwose ndeke kubeshya ahubwo nawe ibyo bifite responsibility aho wirirwa kudatinya icyaha urukingo rugutwaye iki andikristo kumukora ahubwo nawe abafatanya ibikorwa be nafatanya ibikorwa ba satani kuko yerekera ko satani akora ibyaha satani umubeshya none areka vuge Daniyeli yavuze ngo wowe ubwawe ntacyana ukoreye umva icya kabiri ntari kunakoreye imana zanjye agase gute zari kuba zinshaka nshobora kuvuga nti urukingo barunteye nakubwiye ko ntazi ibirurimo bibe by'ibibi cyangwa byiza ntibindebe ora runteye ahubwo niba rushyire murebe mbikise nkubwiye ko niba ryicica ntacyo kizabatwa intara zaramuretse kubera iki yanze kwiyanduza agambirira kudacumura bazana babandi rero bariye byose ngo zabasamiye mu kirere ku bwanjye ibyo mvuze ku giti cyanjye ntacyo rumbwiye n'ibirimo ntacyo bimbwiye kuko ntibikora njyewe ibyo wantega mu nzira ntibikora ibyo wanyohereza mu kirere ntibikora kandi si ubwambere imana ibigenza ityo imana ifite uburambe bwo kurinda abazagakiza abakristo bafite ubwo kereka niba ataribo ikibazo cyangwa ni ukudasobanura ntazatinya umwaka acanyemo amapfa niba yiringira uwiteka ntazatinya umwaka wacanyemo amapfa oya ngahubwo azahora ashorera imizi mu mugezi ngazahora n'igiti cyatewe gishorera imizi mu mugezi ntikizatinya 2021 urumva ngahubwo ikibabi cyacyo azahora anezerewe itoto ntazatinya umwaka wacanyemo covid ntazareka kwera imbuto ze kubera iki imana niyo byiringiro byacu natinya iki niba uteka ari mu ruhande rwacu umubisha wacu n'indi ikibazo nakikubwiye ko iyo umuntu atizera imana yutizera imana ntumenye naho iwe abisiraheli iyo bavanaga amaso ku mana bacuraga ikimasa bakavuga bati turagicuze turatashye abantu rero nk'ubu ubundi reka ndekera hari kukubwire ngo iyo ufite hari kampani zishinzwe kurinda umutekano ndumva uzizi tuzi ko zibaho zirahari nyinshi uramutse itari n'umutekano rero wayihindura imana ikavuga ngo ese kutaka umucunguzi wawe ari umujyanama yapfuye yewe yakobowe njyewe rero imana yanjye iracyari nzima ntabwo mfite ikibazo cy'ibizaba muri njye bavuga gutenga ibizabaho imana irakurinda turimo dusoze cyane ko bitaba birebire ubona ubwoba abantu bafite
wavuze ko baguhamagaye cyane ibyo wabasubije bagiye bampamagara baca mu gikari none ubuntu ubwo abuterwa n'iki nuko utamenya gakiza n'imbaraga zako nuko utamenya Kristo bize ubugari bwe nuko utamenya za mbaraga z'Imana hari ijambo Paulo yavuze abwira aba Efeso yaragiye kubasengera nange numva cyo nza gukora ahubwo ndaza kubasengera ndashaka gusengera abantu Paulo yandi kitoro yo muri Efeso arabira ngagiye kubasenga isengesho ryo kumenya ubugari bw'urukundo rw'Imana eh yavuze ngo ndashaka kubasengera mumenye mumenye bamenye bamenye ubugari bw'urukundo rw'Imana n'imbaraga gira eh abantu bona batarabisobanukirwa ngewe rero ntekereza ko aba bantu abangaba ba bafite ubwoba ubwoba bw'ibizabejo ikibazo gihari ni iki areba kubiboneka Paul yaravuze ngo kandi turako kubiboneka ko ari bigiye gito turako bitaboneka Paul yaravuze ngo ni iki cyadutandukanya n'urukundo rwa Kristo mbese ninzara mbese nibyago mbese namakuba mbese no kurenganya arakibura igituma abantu bafite ubwoba no mubano wabo n'Imana urimo akabazo eh kuko umurimbyi yari mu mwuka aravanga ngo umwami Yesu ankunda ndamahoro kugwa ibabaze nyinshi ndamahoro ngo naho ndiho naho napfa so nkubwo n'uwiteka ese ubundi bashaka kubera iki inuwa mwisi barahamara iki ubundi twanatashye turakora iki naho ubundi sebeza rangira bite aya wowe undeza amatwi umva buriya nkubwire iy'abantu bari mu bubyutse baravuga ngo yongira amababa nk'abamareka magurutse nkajyayo ubu bwoba n'ubwerekana ko bakunze isi kunze ijuru ubwo bantu kuva kinari wabo batazi iyo bajya Paul avuze ngo twebwe wacu ni mu ijuru iyo umuntu akumbuye ijuru avuga ngo yongira amababa mba numva nagenda hari ndirimo ashaka konsorezaho sinyiririmba ariko iravuga ngo 90 mu demo zo mu gakiza ayi imana y'ukuri komeza kunyura hari agatero kavuga ngo kubaho ntagufite bintera ubwoba niki namagani komeza ndese byabasha byabasha kungeza no murupfu mwami kubaho ntagufite bintera ubwoba namaganya ndetse byabasha kungeza no murupfu vuba kubaho ibwoba buterwa nuko imana batayumva nta kindi suka dakijijwe gukizwa byumve abisaheli bari abarokore baciye mu nyanja itukura bariye manu ariko iyo baburaga imana gato urumva kubwoba ubwoba gusa bakahita bavuga ati iyo baburaga na Mose uburetse no kubura imana wowe uravuga imana babuze na Mose gusa iramaze mbira ati Mose tuza aho yagiye tureme ikimasa barakiremye kandi ntago babivuze ngo bahise bakirema kuko ntiwaba udafite ikintu uri kurema bahise bakirema yubuze imana urema ikindi ngo kibasubizeyo ngira ngo niba tubwiye ko abantu bose ari abadorateri abantu bose bararamya bituri mu maraso uri abantu bagiye kuramya ibindi bintu kuko nabyo birahari buriya mbere yuko tujya mu bukirisitu hari aba tuvuge nk'abanyarwanda abantu mu karere k'ibiyaga bigari nta munyarwanda baryamaga adafite igiti gishinze ibo kitwa umurinzi bashingaga ibiti byo kubarinda bakajya kubaza abapfumu niba baza kuramuka yabona igikona giciyiwe akavuga ati ikintu kiciwange mu mbariza ari igiki ipusi yanyura mu rugo atari kunyaboneka mu ndebiri ipusi sinzi aho bayinyorereje abanyarwanda nuko babagaho mbere y'uko ubukristo buza buje rero haboneka ubundi buryo bw'ikoranabuhanga bwo kubaza abantu ati imvuzeho iki yimbarize mbarize ikivuze yimbarize ikivuze ariko pastor tukira bikazamo n'ibinyoma rero kuko uyu muntu ufite ubwoba ubwo utari ibintu gukoreye hamuzabwiye ati mbonye urupfu inarukuyeho umuntu ni urubonye ni unakuweho hasi igitangaza kirabaye tukira aho hari inyigisho yawe nakurikiranye kuri ya cano icyo gihe wari wanditseho ngo abizera ntibakenera ubuhanuzi cyane muri iki gihe ubona ubuhanuzi bwateye imbere kandi bunavuga ibyo kubera iki iyo ibyo bihe byakomeye ntahanaboneka nubwo ubuhanuzi bivuga ko binacitse none ari ikintu rero numva hari tuzategura ikiganiro gikomeye ntabwo ubuhanuzi buva ku Mana bwose nsubiremo buzima ntabwo buze ubuhanuzi bupfuye ndavuga ubuhanuzi buzima bw'ibintu binaba ntago uva ku Mana bwose kandi ari buzima ubwo rero bitiye gutera abantu ikibazo ndashaka kubwira ko kankubwira ibintu babyumve neza waruzi ko nabapfumu bakira cyangwa nubu hari igihe bajyaga baragura ibintu bigahura
yego uzu kuzabaza bapfumuraga bajya mu n'abanyarwanda bo hambere waruzi ko umuntu ashobora kurota akarota uzu zigasohora adasenga yego farao ntiyarotaga yasengeraga yarabatije abarangi ntibajya berekwa cyane noneho rero ikibazo aho kiri abantu batekereza ko uyu muntu abonye ibyawe ari imana ibibivuze rekareka nge nzi umuntu ndashaka kuvuga izina udakijijwe wari ufite impano yakure bagahita amenya ibyawe kandi ari umunyabyaha afite iyo mpano ni ukuvuga rero ngo kumenya ibyawe umuntu akabibona si ngombwa ko ari imana ibivuga kuko na satani nawe izo mpano agiye zitanga nuko utigeze uba sinzi ko wogeze uba ahantu bari gusengera abantu bw'abadayimoni ujye nko mu cyumba basengera abadayimoni umuntu ufite abadayimoni agahita arondora abantu bose baraho akavuga n'ibyo bakoze dayimoni ikahita ivuga ati wowe ndakuzi none se muri bibiliya hari abahungu babiri bagiye kuruka ntubazi se tuzi ko byabagendekeye baravuze batari ku wundi pahuro akoresha ibiki si izina rya yesu baravuga ati tugiye kwirukana abadayimoni bagiye kwirukana abadayimoni kwirukana abadayimoni rero ndababwira ati pahuro turamuzi na yesu muvuga turamuzi mwebwe muturuseye ntabwo rugomba kumbwira ngo ubuhanuzi bwose bwaje ngo n'imana ibuzanye niyo mpamvu rongeye ku bwanjye nta muntu ndabona n'umwubaho w'intwari kubera ko wamuhanuriye nta ntwari y'ubuhanuzi iba muri bibiliya uzamunyereke kwizera kwatumye bari baba intwari nyine umuntu kugira ngo yizere imana ni sawa kwamuhanurira ko yesu yaravuze ngo hahirwa uwizera atarabona ntabwo rero umunyakwizera arindira kuvuga ngo barangora uzi ikintu gikomera ubundi ubuhanuzi buhogeye iki bubaho ugeze mu mayira abiri uri gukora iby'imana ishaka ukeneye kumenya icyerekezo cy'umurimo w'imana umutima utamucira urubanza imbere y'imana aratinyuka akaryama agasinzira nk'umwana ubuhanuzi buvuga ngo ejo turabaho cyangwa turapfa ngo kubaza ngo ejo ndapfa cyangwa ndabaho kandi turiho hari muri ibyo bavuze ngo muri wowe turiho muri wowe mbayeho tubize indirimbo abantu uri kuvuga ngo ubundi umuntu yageze muri kirisito abaho turiho kubera kirisito yaravuze ngo kubaho ni kirisito no gupfa ni inyungu ngewe nibaza ikibazo nge sinkeneye kumenya niba ejo nzabaho ngo uze ubimbwire reka da nge ndiho nabayeho bibiliya iravuga ngo abari muri yesu abari muri kirisito yesu ntateka bazacirwaho kubera iki umwuka w'ubugingo bwo muri kirisito yesu ngo watubatiwe ubata bw'icyaha n'urupfu yego turiho desha kuko isomye mu baefeso bice biravuga ngo nuko ngo abicazanya nawe aba ngo mu buryo bw'umwuka ubundi n'ahangaha hari housing hari umubiri no mu bakorosayi gatatu yaravuze ngo ubugingo bwanyu bwahishanwe na kirisito none si ubwo abantu barimo bibaza ibiki ngewe nkavuga rero ngo mu by'ukuri kuri njye uko ni ukuri kane ibi nkubwira nanabisubiramo nanabivuze inshuro nyinshi kugira ngo mbe usigaye kumpanurira kubera iki umuhanuzi nta kintu anzanira ntacyo umuhanuzi anzanira ni ukuvuga ngo nahuye n'umuhanuzi nabaho kuko umuhanuzi amara ubwoba waba ufite umuhanuzi afasha umuntu ufite amayirabira yari yava ntiyajya ariko ijambo ryawe niko biri kuvuga ngo urabikije ijambo ryawe umutima wawe ngo ntagucumuraho ijambo ryawe nitabaza ry'ibirenge byanjye ijambo ry'imana ntibarisoma uzasoma abantu bakunda ubuhanuzi bajya basoma bibiliya mu bintu bizirana nabonye abantu bajya gusenga bagipfukama ati hari ibyiremye hari ibyo kose dukeneye amakuru ubuhanuzi bukomeye bumaze igihe bukora bwizewe ni ijambo ry'imana usanga abantu benshi batajya bikoza bibiliya ni ijambo ryayo reka nte gutinda ariko mubwire ngo umunyakwizera aza dore umwanzuro icumi abaheburayo itatu n'umunani umukiranutsi wanjye komeza azabeshwaho no kwizera none ntabayeho ntagazeshwaho n'ubuhanuzi nyamara nasubira inyuma utabanje ntabwo uzamwishimira aravuga ngo haracyasigaye igihe gito uzaza ntabwo azatinda wabyumvise ariko umukiranutsi wanjye azabeshwaho n'iki no kwizera ibyo rero nicyo nshaka kubabwira ngo yesu agiye kujya mu ijoro abaza ngo ese n'ingaruka nzasanga abantu kwizera ku kimwe ntiyabajije niba bazaba bagihanura mu bintu bitatungura yesu nanjye bitantungura nuko umuntu yaza kumpanurira kuko na dayimoni yaza guhanura kandi igahanura ibintu bizima ikabona ibyange shitani yabona ibyange ikanabimbwira ariko si mpita mpfukama ngo yonge imana ivuganye nanjye reka urabona ubuhanuzi ntibuvuga icyaha ubuhanuzi bw'ubu buvuga ibiryo irabizanye irabiremye ibikuyeho iguhaye viza none se utekereza ko abantu baba bicaye mu ndege uzi ukuntu baba bangana aba ari nk'abantu hari indege itwara abantu nka 800 harimo abantu barimo barya bamwe barya batanasinze bazijyamo batanahanuriye niba bagiye gukora ubusambanyi iyo ngiyo uzi ko nuko sinzi iwawe ujya ahantu uhanura abantu banyuve neza hatiyo umuntu uvuga ko mpinga ubuhanuzi
ariko sintiwaza imbere yanjye ngo numenye ibyanjye ngo mvuge ngo Imana ivuganye nanjye ngo biracitse ko na Satani ashobora kuvugana nanjye na ushobora kumenya ibyanjye unaragura unumupfumu kuko Yesu yaravuze ngo hazaza benshi bahanure mu izina ryanjye bakuri bitangaza ibimenyetso ndashaka kuvuga rongo buhanuzi ntibuvuga icyaha muricara mukicaye mujya gusenga ati mureke dusenge Imana n'abantu bajya gusenga bakamujyana kavuga ati Imana ntivuga dahari yeah igo rero kuko bagutwaye ugomba kuvuga ugomba kuvuga Imana yo buhanuzi yabaye promoted yarazamuwe kuko abantu bafite ubwoba bazamura igipimo cy'ubuhanuzi yubwo barwaye bwinshi bazamura ubuhanuzi na Sawuli yagize ubwoba kubera ibyaha aravuga ati ubu ngiye gushaka umupfumu y'abantu baza kugeza ubwajya no gushika Samweli yaramushika ati sinabaho mfite ubwoba mumbarize no kuva kera abanyarwanda bagira kuvuga bavuga ati imujye kumbariza ahantu ndashaka kuvuga ko umunyakwizera ashobora kubishwa no kwizera Imana yavuga ngiye kubwanjye ivuga itavuga nyifite icyizere kugira ngo mbeho suko ivuga ahubwo kuko igikora itavuze urakoze cyane Imana ibahe umugisha reka dusoze usabira abantu ubwo abantu badukurikiye hari byo tutavuzeho twanze kwirwa twerura byinshi biriho biri kuvuga ubwo bamenye uko biri bugende uko biza kugenda n'ukundi n'ukuvuga ngo niba umuntu yarakijijwe akamenya Kristo mwami n'umukiza we akaba ari umugeni Kristo akaba ari umukwe umutima wa Kristo uri ku mugeni nta kindi gikwiye guhangayika kurengera itorero Yesu arabishoboye kandi azi uzi ko nabonye itorero ryo mu byahishuwe rivuga ngo nzi kwaho bari indi ba Satani iri urumva Imana izi naho dutuye ibikorega mu mwijima n'amabanga ibyo tutazi ariko imugirira Imana icyizere reka mbasengere bazamure kwizera kwabo kumuri byavuze kubaho ndagufite ibintu ubwoba ni ikimenyetso cyuko Imana iri absent yabuze Imana idahari ubwo baburaza cyangwa twayimuye nkuko pasteur Imana ihari ubwo baburagenda reka twongere duhamagara Imana mu buzima bw'abantu kandi cyaha yo kije abantu Imana barayihunga be gutinya urushingo nibatenye cyaha kuko ntirwakurimbura aka cyaha cyakurimbura kandi inkingo bakingiwe ni nyinshi imiti bangwa ari myinshi nibaze niyo yaturutse nibatenye cyaha nibakenesha nta cyurukingo ruzabatwara kadusenge Imana yacu kangushimire ko uzi kundi itororo ryawe ndagushima ku bantu benshi turi kumwe uyu mwanya muri kino kiganiro ubwo babwari bwishi bibaza uko ejo bizagenda ariko uri byavuze ngo hagutinye bizakobaho Imana izakurinda umwanditsi yaranditse mu buryo bw'ubuhanuzi aravuga ngo nkuko imisozi gose Yerusalemu ni ku Uwiteka agota abantu uhereye ryari uhereye icyo gihe kugeza none Imana ufite uburame mu kurinda abantu bawe uraturinze utuntu ibyo tuzi n'ibyo tutazi ubwoba nibushire mu bantu bakwizera bakugirira icyizere urakoze Imana mu izina rya Yesu Kristo amen.